Gitondo ndabyutse nsanga narwaye amajigo, se bandoze. Ibi ni ubutamikano, ni ibitambikano, ndabyara ibyaye. Noneho gusa noneho ndamenya mbivurwa n'iki? None ibi ngibi Ikintu ambwiye ubu. Ese man, kuko no kugamba byinshi. Uyu munsi navuze ngo turebe man ko amajigo yabyimye. Urayazana, urayazana neza. Fata agatebe wicaye, umva nkubwire. Ejo nkiva mu cyaro, ejo nkiva kiriya. Wanasinze ariko. Ese byagenze bite, man? Ubu byagenze bite kugira ngo umere uku nguku? Umva rero Merisi, nkubwire. Njyewe mfitiye umuti. Ariko dore ubu munsi bantu. Banza umbwire wowe, uwo muti ni buri buwemere? None se ubu nabuze umuntu umvura, none uje unzanira umuti ngo ndawanga? Umva rero, ni imiti ibiri igerekeranye. Umuti wa mbere, gushaka ya safuriya batekera icumbiraho imyotsi, ugahora za mbyiro fresh, ukisiga, ukisiga, ukisiga hose, ku buryo isura, amajigo yose ahinduka umutuku. Urabyumva? Hanyuma rero Yewe. Buretse ariko nkubwire umuti urangire, ko numva urimo urabwanuka cyane. Warangiza ugafata, urabona umucaca? Ndawubona. Umucaca nyine muremure, wa wundi bategamiye. Ndawubona cyane. Warangiza ugahita uwukoramo nka necklace, ubundi ukawambara mu ijosi. Ubundi wowe ugashaka umuntu gusa, umuntu yaguseka, ewa buke yamajigo yakize, ariwe noneho uyikoreye fresh. Uri tayari? Umuti tuwukore? Ariko nawe kunshuka, njyewe mfate nisiga imbyiro mu maso umuntu Wewe genda uzane isafuriya, singe kiri igikoni cyacu, genda uzane isafuriya nkwereke uburyo tubigenza. Ibyo byonyine ndahita nyira? Wowe genda. Yego, dore ngiyi ndayizanye kabisa, dore ngiyi ndayizanye. Iyo ngiyo iyo. Ase Merci, he musigaye murya ari umuceri mwana? Ese inda yawe, ujye ugabanya inda yawe. Icara, icara. Ndaje ndagukorera ubu. Ariko ibi bikara ntabwo ari ngombwa. Oya, nayo turayakoresha, shyiraho. Urumva gusa. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu gahunda igeze, urabanza, sibyo se, duharure. Oya, ariko reka dukoreshe isafuriya, n'isafuriya tuyikoresheje nta nyina. Ukira ko Wowe man, ijya ubasiga, ni umuti man, ni umuti kandi ugomba gukira. Udashaka ibintu byo Ntabwo ibintu ariko by'ubukomedi. ni ubwa mbere se nambikoze? Sawa, nta kibazo. Ntabwo wabonye ko dubuji nabimukoreye gato? Nuzi ko wari umbwiye ngo ugiye. Uretse gatoya. Sawa. Wowe uragira utya se ko bidafata man? Urumva, aha gutya, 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 urumva, gutya fresh, sibyo? Man, uzi ukuntu usa neza? Yababa we, yababa we! Buretse, urumva, noneho gutya fresh, urumva, aha nyine wowe uba aha gutya. Mwana Messi, izina ry'Imana, buracyo wowe wakize. Ese ubundi nta wundi muntu wari wabikubwiye? Wapi, nuzi Ubu nawe waba nigeze abikubwira man? Ubwo Kandi mbyuka wabizi. nsanga nayarwaye. Ah, ahubwo se umucaca hano muri wowe, ko mbona nta mucaca mugira man? Umucaca hepfo hariya hepfo iwanyu ntawe uriyo hari. Aho ni ukujya gushaka umucaca. None se mu gihe njya gushaka umucaca, warambwiye ngo ugiye Nese wajya kuwushaka ari njye nawe, ninde urwaye amashyamba man? None se bahita banseka ntawubonye kandi. Okay, reka njye kumushakira umucaca, Merci. Ariko ibi bintu numva ari n'amarozi rwose. Ubundi umuntu uba wafashe akanyakanira amashyamba, ariko ikibazo cyo buriya ibu wasanga atanuburiye. Dore gikombye nawe, umuceri usigayemo aho ngaho. Teka mu gihe yagendeye ubu ngubu cyangwa yaraje kubingeneraho sha, noneho ntakiri. Man, Merci, Hey, numva rwagiye uherehe. Abantu kabisa, noneho wowe ukuntu bimeze, kuvuga ngo aha gutya, urabibona? Ako se. Ntabwo Noneho ntabwo. Bimeze, wowe yamara kuguseka, wowe uhita uza mu. Nose uno mucaca uzava wenyine? Umucaca nyine urakuvaho wowe bamaze nataguseka, nutabona uguseka wirirwa. Njye ntabwo naguseka man. Njye. Njye se naguseka? Nakuvuye, njye ntabwo naba nkiguseka, ntabwo byaba bigikwiye. Nose we kutanze. Njye baranankingiye man, njye baranankingiye. Niyo waseka ntabwo warwara. Ntabwo nayarwara. We shaka umuntu uguseka utari unananiwe. Ese ubu njye mu muhanda? Ahubwo ugize amahirwe yaho wagusanga cyangwa ukagera no mu muhanda. Ikibazo ni uko bagusetsa ari benshi, utabigera wabonye ko ari bitatu. Ubu bikagumaho, ntabwo byavaho. Gutyo. Nabonye ubu nseka. Gutyo. Ha. Utaza gukomeza. Bagushyiraho imiyaga kandi bakayamara. Noneho wa mugore wakubonye. Urasa n'inturo neza neza neza. Wari wabona inturo yo mu rubingo? Ebu. Mfite. Wimba ibintu yankore kuko ubu ni ibiki agiye kunyiriza ngaho umunsi wose. Mana we! Duci, wabonye wabonye. Merci. Meze meze bite? Sawa. Se Merci, wabaye iki? Oh no. Warwaye bya bintu we? Yaba we, oh no. Ubu byarangiye. Ya njangwe inyura ngaho. Byamuvuyemo? Urayibona? Byamuvuyemo. Neza, umeze nkayo. Fata uriya mweru uwuvane, ushyireho umukara w'imbyino. Ubu byarangiye kandi umuntu nakuje wanze kumva. Gikora iki gusa? Ubu byanyinjiyemo. Byarangiye. Ubu yajeho. Byarangiye. Merci, merci, merci. Apa nawe? Apa, Jay? Merci. Ye baba. Nasubundi nkankoje kwenda icyanga. Merci, merci. Duci, Muzavuye hano. Muzavuye hano. Ebo abandi. Ariko urashekeje. Cya gicucu cye. Umwe muri. Yawe yewe, nyakomeze. Ebo yavuye hano. Yibwire. Yawe. Apa, Jay, gorate. Mbega merci rukamere. None reka nkwereke sibyo, urakoze cyane rwose. Ebo yavuye hano. Cyangwa uvuye kwahira shayo bagiga umucanga, uvuye kwahira bagiga umucanga. Ibu yavuye ahangaha, tujya kuzubwira ibu yavuye ahangaha. Oya. Mwebwe ariko nimubwire ikintu mwari muje kureba ibu se? Mwari muje kureba ibu? Ni ukuri ko Imana ibarinde amahoro, ni ukuri ejo muzagaruke wenda. Ariko urashekeje, urashekeje. Oya rwose. Siko duci, ibyo yambwiye byari byo. Duca bimbwira ngo bimvuyemo, bingiyemo, none ubu se noneho ndamukura he? Byinjiye ndaryumva byinjiyemo, ariko ndabimusubize mu isi, ndabimusubiza, ndabimusubiza, afata ibinagasi bye n'ubundi. Duca yambwiye yuko iyo bimuvuyemo bimusubiramo, ubwo nanjye bihita bimvamo bimusubiremo. Merci, merci, merci. Merci, ah merci, oya. Ariko kuri umukara ya mikara mu rubingo nta. Oya, merci, ibi ni so bibanjije. Yewe. No, oya, nanjye nseka, nanjye bigende, wongere ushyire ku wundi aseke, bigende bigende. Hano ukuntu nsase. Oya. Ntabwo ntabwo, reka mubwire, ahubwo ndumva naho imbeba zanjengereje aha ngaha. Oya, merci, oya, merci, oya, oya, merci, nseka nanjye bigende bimbeho. Njye merci nguseke. Nindiri bwanseke se, nindiri bwanseke. Nawe ugenda ujya mu muhanda n'abandi baguseka, igeze ibyo birandeba. Bwanseke bimbeho, bibajyeho. Yewe, ubu nawe nakujya guseka buri nurushinyitse. Ubwo se yanze cyangwa muranyereka none? None se nseke se kuko ntabizi wowe? Ahubwo reka mubwire sibyo, njyewe ndabona isa n'injangwe, reka ngende hariya mu nzu, ngewe nkutege basi ndeke injangwe zinazirukana mu nzu yanjye, nta n'ikindi Nose ubu nagufasha. ndakira.